Mambo vipi? Ndacyari B1 the creator not imitator. Uyu munsi tugiye kubereka akantu gashyashya mbazaniye. Rebe dutangire mu ishyamba. Bayise The Forest Hazards. Umvishe izina ngo The Forest Hazards cyangwa se ishyamba riradufite. Kubera iki ishyamba ryabagira uko bakadugise gutyo bakatwereka ko akana kari mu ishyamba ubumwe bisa nkaho kari muri siporo. Bya bindi mujya mukora mukajya muri siporo mugaca mu mashyamba, mwamara guca mu mashyamba ngo mubona hari look nziza mugahagarara mugakora udusiporo n'iki. Nawe niko yabigenjeje. Bayise The Forest Hazards. Afite utuntu tw'uturadiyo n'iki. Akiraho radiyo zitangira gukora nabi. Ariko nta kintu mbonye. Radiyo zitangira kujorora, zitangira kugenda. Rebe ariko iri shyamba ni ryeru. Rebe bakisenga The Forest Hazards cyangwa se ishyamba riradufite. Mwana aratangira kwirukanka, abonye ishyamba atari ryeru. Rebe ishyamba nazanye radiyo zanjye ari nzima zikaba zitangiye kujorora. Ubu ni ryeru. Atangira kwiruka. Rebe umwana kugira hano hari icyo yaraguyeho. Rebe ishyamba ubanza atari ryeru tu. Ari mu gatize nk'abandi bose. Kugira hano baragenda abona ibintu cyabonye hakurya, hano arari cyabona naho. Tangira kumeragurika amatwi. Cyegariwe biradiyo byari byapfuye, tangira no kumena amatwi. Kugira gutya ishyamba ubanza atari ryeru kabisa. Kumbe nta kintu mbonye gitambutse. Siko nanjye nikanze. Kugira gutya ibintu bya electronique byose afite bitangira gukwama. Isaha itangira kubara nabi. Come on. Rebe bini biceriko. Isaha itangira kwikoresha. Rebe mwana biramucanga kuri imbere yewe gutya. Yumva akantu karimo kariruka kandi ishyamba arazi ko ari wowe wenyine urimo. Isaha irahagarara arongera ariruka. Iri shyamba ntabwo ari ryeru tu. Umwana yari yazindutse yizira muri siporo nk'ibisanzwe akora amakosa. Aca mu ishyamba uwumwe. Yarirutse shawo. Ageze kuri nosike undi ko nageze hakurya yaryo kandebe neza. Rongera areba ku isaha yiwe arebye ari byo. Kwitegereza kuri no
abonye akantu k'agakomo, yabonye akantu k'agakomo kameze neza neza fotokopi. Hew, umuntu ufite agakomo nk'aka ngaka ninde utari njyewe? Ko nta undi muntu twazanye. Hew, rebe kugira hakurino twa tuntu tumeze neza nk'utwo afite. Hakurino hari utundi turi hakurino kwa runo ruhande ndetse ni kuteri zirimo zirivugisha, zirimo ibijwi utapfa kusobanukirwa ibyo ari byo. Hew, umwana yariyutse shawo. Rebe bakise ngo the forest has us, ishyamba riradufite. Kubera iki bakitanga ishyamba riradufite? Umwana arirutse. Hew, rebe to. Hew, kugira gutya isaha uyu niba ari wa wundi, niba ari undi uri kumwirukansa nawe isaha iba nka kwa kundi. Hew, to. Hew, nta kintu woye nyuma yiwe, isaha irakwama. Umwana hano nta kintu woye gice nyuma y'umwana, yumva urujwi. Hew, urujwi kugira gutya tangira kwahagira. Rebe sasa hakurino hari kandi kana, niba ari akana niba ari iki, niba ari kiri kumwirukansa simbizi, gisa nawe fotokopi. Ayiwe uriya singiye wera. Hew, arabararika. Ayiwe ninjye wa kabiri. Rebe yumva ibijwi. Hew, kugira gutya reba hakurya hariyo niba ari iki, ikindi kintu kimeze nkawe neza fotokopi ariko cyo kidafite n'akaguru. Hew, umwana ahita amenya yuko uzi ubwenge yo hanakuramo akarenge ke afatiraho kiramwirukansa sasa ubundi bushyashya. Hew, shyambani katikati. Hew, yaraje. Hew, yewe aye kugera hano yewe yaraje saga hakurino to ha ikiganza. Iri shyamba ntabwo ari ryeru kabisa. Hew, to arega gihinguka. Hew, sha yarirutse gira kuriro aca kurino. Hew, to yaraje fatira feri hakurino. Yewe aye singira mbona mvuye mwa ino shyamba niko yatangiye kwibwira. Rebe ari gutitira kwanza siporo atazayisubiraho kabisa. Hew, ana unyijije irya none sinazagaruka kuri siporo. Iraje haryama hakurino. Rebe yumva ibijwi. Kureba hakurya
hariya cya kintu gisa nkawe cyaje kicara hakurino hafi yiwe. Hewe tangira kumva ibizwi kimeze nkaho kirira. Nta kirimoya kivuye mu giti. Iri shyamba n'ibiti ubwabyo bayise the forest hazards. Umwana kwiruka cyane disi yaranavunitse. Sinzi kuvunika hano niba waba ukirivuyemo. Ikimwirukatse cyo kiracyaza. Cyaraje kimucaho. Siko kiciyeho. Kumbe si kimwe gusa. N'ikindi cyaraje. Icyo cyaraje kimuhagarara imbere. Ni fotokopi yiwe neza. Kumbe rebe bisa nko mu maso. Tuza rebe. Kumbe n'ibindi byose biza bimwegera gake. Kiraha gitangira gushya mu maso. Bigenze bite? Rebe hano byamuzanye. Rebe tu dore isura ukuntu yabaye. Yewe tu yarongera atangira. Dore ibiti. Umwana sinzi niba azagaruka kuri tize. Sinzi niba azasubira muri siporo. Ibi nabonye nawe ari wowe ntago wazasubira muri siporo. Naho tuyisoreze ndetse babwira ngo njye mwumvaga nitwa Joy B the creator not biteta. Mukande subscribe buriya koko hari ubwo ari amafaranga mba mbaka.